Ati bongere bankore. None reba, ari kujya nkoraho gutya we, reba nawe ari kujya agukoraho gutya, akajya arakora ako kata ahubwo. Ndetse urabona. Ntabwo twakugira ibikozi. Wapi, wapi kabisa. Oya, papa aratwita. We Cyaka. Man, Cyaka. Oya se, w'inkora. Cyaka, papa uzi ukuntu yavuze ngo abakobwa bari kugutereta, man, ngo ubiri icyuya. Ase man, wakoze cyane. Cyangwa nari gukora cyane wowe. Sharandira ibyo byatsi kandi urajya kwanga tu. Ahubwo tubure kugira ngo genda, nashonje ariko. Urashonje se? Wakoze icyo ukajya amabuye. Ako hano mwereke. Iravuga vuba, dore n'izi nsina ziba zikenewe gushangururwa. I don't want peace. Gira neza, man. Hingagura vuba vuba, ni gutyo bahinga. Nakubwiye rero ariko ngenda nashonje ariko. Urashonje se? Wakoze kwanga twahuze kwanga twa. Man, ibi ahantu hose twahinze, man, hose ubona. Wahinze se? Wakomeje ugahinga, ubu ngubu hano hagutunga. Reba ukuntu ujya nk'imvubu, jya vuba vuba. Urutoki rusa nabi, reba ukuntu rungana. So man, ubu nzazana umugore wirirwa umwingisha kuno. Hinga, hinga, umwana nukora nose twabwira papa ngo reba ukuntu urutoki rumeze, ukaba uri kwikoresha gusa uzi ko ejo turaza gusangurura. Ariko rero nanjye Urutoki rwa papa, nta kuntu uri kurugira. Nanjye Ngo nanjye mva mu nda, sinzi kabisa. Hinga ariko ntabivuga ugahagarara. Yes, ariko Hinga bivuga udahagaze. Oya, reka ngo bizi ko tuhora muri bino nawe tuzagera. Utangiye kwigarika ubu. Uswa yari kubona urutoki atarakoze, wajya umenya ko uri umwana wo mu cyaro. Ngende uwo mu cyaro koko, urana ndi uwo mu cyaro. Umusirimu nkanjye ubu ngubu ahubwo ngiye kwigira i Kigali, man. Ugiye kujya i Kigali kugira ute? Banza nakoreho uyu mushubi w'intuza. Kubera ko uri kujya ku rutoki rwa ubwira ukuntu uri kurwanya. Rega nta kuntu twabwira papa tudakoze, uri Nose ni kubyirengagiza. ngombwa ngo urwangize. Ahubwo uzi kwicumba umuhini, uzi kwicumba umuhini utazi gukora. Tugere vuba, tugere vuba, man. Ndakubwira reba, banza unyumve cya. Ndigukumva. Ndasanga bya bijumba babimazemo. Ntabyo nariye, reka reka reka, njye nakujya saa 11 za mu gitondo. Mana, mfasha, mfasha. Ahubwo Mfasha. nkubwire. Mfasha. Reka nkubwire. Ndakwica nisanga babimazemo. Tuza ariko. Nabonye mu gitondo uzanye ibijumba uri kugenda urya. Tuza, nanjye ndumva mu nda hameze nabi, dushaka ukuntu tujya kurya kuko ushaka kutisuka. None se ubwo urumva njye Dore aho cyabereye ikiroki, ushaka kutisuka. Hafi. Genda kageze utancura bya bijumba nyine. Agiyeho cyane. Ni twebwe muri gushaka se? Ni mwebwe. Uriya man rero. Twumva ariko. Umeze uteze. Man, Cyaka. Oya se, w'inkora. Cyaka, papa uzi ukuntu yavuze ngo abakobwa bari kugutereta, man, ngo ubiri icyuya. Nanjye ndumva nifitiye ubwoba. Kuba twabakoraho ni Oya. ikibazo. Oya, nyine vuga utankora. Witwa nde se, man? Mama, tankubita ariko vuga utankora. Mazina se muyashakira iki? Witwa nde? Oya. Njye nakwikunda. Oya. Cyaka, wabetse. Tuvuge mutaduka. Oya, w'inkora aho ngewe. Wapi, wapi kabisa. Oya, papa aratwita. We Cyaka. Ikibazo se ba? Aba bararwaye. Mwese mwatugira icyo mudushakira basi. Oya. Wapi, ntabwo turwaye. Man, Cyaka, papa. Mushaka kujya guhinga? We Cyaka, papa uramuzi. Nta kibazo naho. Murashaka ibijumba se basi? Nabyo twabirya. Sisi twaje mu cyaro. Nyine mwinkora aho ngewe. Ese Mama murashaka iki? atanyikubitira. Mwitwa nde se ba? Mwebwe se man, amazina yacu se ntabwo yajyana. Mubwire ngewe, reka reka mubwire. Ese undi muturutse he? Muturutse nyine i Kigali. Yewe rwose sha, njyewe ndi kumva mfite ubwoba, ndumva nishakira no kuri tuwarete sha. Mufite n'umusatsi. Yewe disi, we mama, tankubita disi. Nifitiye isoni, nifitiye isoni. Bogari, Yewe, reka nifitiye Shaka ubwoba. twakigendeye. Nyaro rwose, njye reka nkubwire. Nase ni Nyaro, ugushaka. nkubwira ngo reka duce hariya mu kabande ukabyanga, none ndorera. Mwese mufite ikibazo. Noneho ngo nabe i Kigali, ngo nabe i Kigali, ntabwo wabyumvishe. Bwira nawe. Abantu Muturutse ngajya ngo i Kigali. Muvuga tubahe ibijumba basi, mutureke twigendere, njye mfite ubwoba pe. Tubasubize mu rutoki. Uzi ukuntu papa akazi. mu rugo se? Tujyane mu rugo mu Oya, mu rugo reka noneho basi. Sasa kujyamo sha. Nyaro, njye nakubwiye duce mu kabande. Ariko nkora hano 800 reba. Niba nyine nibwo mani, mutubwire mutadukozeho basi pe, turabinginze basi, ni imbabazi, turabinginze. ibikoko se ba? Bino babyigisha. Ntabwo muri ibikoko, ariko abantu b'i Kigali Uzi ukuntu se. yatubwiye, ariko yatubwiye ngo abakobwa. Njye ni no bwa mbere mpagararanye n'umukobwa. Nyaro, wowe hari ubwo wahagarara n'umukobwa wawe? Ntabwo n'ubu ngubu. Umva njye ndumva diyare yamfashe. Mushaka ko tujyana isi ubundi. Mutubwire basi ibindi tubafasha bitari ibyo ngibyo, ariko mutadukozeho. Nyaro, uretse kugenda tubatega amatwi, muri abana beza. Turi abana beza. Ntimudukoreshe ibintu bibi. Oya, nta by'ibi. Kuko papa yaturaza mu rutoki none. Ariko cyase ubizi papa ibintu yatubwiye. Nyine ariko ntabwo tuba kwana ibintu biba, ariko nawe myaro, twese situzi ubwenge. Batumubica kingi cyane. Ajya ngo muri abahe? Twebwe nyine twaturutse i Kigali. Oya, none se n'ibi birimo? None se kugufata uri koga? Ngamu ewe, none ndi kumbe tamarindiye we. Reba nyine uzanye ibiheri, reba uzanye ibiheri. Mbega abanyacyaro, mbega abanyacyaro. Oya, Kuki muri abanyacyaro? oya, Muri ariko abanyacyaro ntabwo cyane ntabwo pe. ego iwacu ni abazungu. Ega mujye munasirimuka, sibyo? Uzi ko ari ubwa mbere mbonye Mwambara umuzungu. neza. Ushoboye wanambaye neza. Oya, ntabwo ngamu tubwire Mbese mushaka kutubwira iki basi? Ngaho mutubwire nyine twebwe twigende turi ku. Ndashonje, nshaka kujya kurya ibijumba byanjye. Nshaka na Mukadutembereza nyine icyaro cyanyu. Cyanjye buriya bijumba wabimazemo. Hanyuma nyine icyaro cyanyu turagikunze nyine, kuba noneho tunabonye abasore. Muzi se guhinga? Turabizi. Guhinga no gutera ibijumba. Nyaro, mbanze. Uri kujya. Wibuke bya bijumba byanjye ntabyo tubahaho. Ndabirya njyenyine nubazana mu rugo. Nari nakuyemo kimwe, ariko nari nakuyemo kimwe. Nganyumvira cyangwa ndakwica. Nose ngano ikintu ni ikintu tugiye gukora. Tugiye kujyana mu rugo ariko mutakubagana. Oya, ntabwo turi bukubagane. Muricara inyuma y'urugo. Nta kibazo. Sibyo cya? Iyi ni ibyo. Nta kibazo, ariko Mwicaye kuba inyuma tuba y'urugo. turi kumwe namwe twebwe twabishimye. Ariko nimwitware gutya no kwitwara imbere. Ubwatugenda. Mbese twitware gute? Eh? Twitware gute se bazi? Nyine mwebwe muzi inyuma yacu. Eh? Ntabwo turi bugendane, ariko mwajya muzi inyuma yacu. N'usundi wabanje imbere. Kandi mwari mwebwe mutujyanye. Oya, mu rusisiro rwacu babonye turi kumwe bagira ngo Oya. tugire mumere nk'aho tutari kumwe nyine, turabivugana tugezeho mu rugo. Okay, nta kibazo, basi. Ndagiye njyewe. Ndagiye. Ndagiye. Shana, abaturage yesu ufashiriza. Ariko se cyakamaye. Ariko cya kibebe ni cyiza we. Yego, noneho twose Cyangwa ni twiza, ntabwo bimeze nka bya Koreta, reba noneho bya Mwumva Korodine. n'ibisatsi. Ariko reka nkubwire, ari abana aho kugira tubirengere ajya ngo ni Abanyakigali. Ngo ni Abanyakigali. Natwe twaba duciye agahigo muri karitsiye. Ariko yambwiraga ati ngo ariko ngo nambaye neza. Papa yatwica, urumva uzi n'ibintu twakoreye mu rutoki rwe, twabuze n'umubyizi, tuyajyana muri rwa toki two kwa Karaveri, urumva niho heza. Tubabwira ati bongere bankore. None reba ari kujya nkoraho gutya we, nuko akina. Reba nawe ari kujya agukoraho gutya, akajya arakora ako kata. Ahubwo Ndetse urabona. Ntabwo twakugira ibikoki. Sando, ubona kino cyaro tuzagishobora koko? Sha, tuzagishobora, nta birenze, ibintu ni ukugerageza. Reka reka, njyewe ndabona twakwisubirira i Kigali pe. Oya, tuzakora uko bishobotse, uko dukora kose. Reba abakiri. Yewe, nawe mbabwiriye. Umva rero, tubitekerejeho dusanga mukenewe kabisa, ariko ntabwo tubajyana mu rugo pe. Yego yego. Ntabwo tubajyana mu rugo. Muri rwa Papa rutoki rwo kwa yaturaza Karaveri. hanze. Ajya ni kwa Mwisubiyeho. Kwa Karaveri hari urutoki tubonye, nta n'umuntu watubonaho muri karitsiye. Basi ni heza. Ni heza. Heza cyane. Ni heza cyane. Ii, cyane. Ikibazo. Nta Ii. kibazo. None ushaka no kwicara hirya nanjye nkicara hano byakunda nyine, ni urutoki rwiza nawe urabyumva. Twagenda ntarenda. Nta kibazo. Ii, muze tujye mu rutoki rwo kwa Karaveri. Tugenda kudutera agatambwe gutya gutya. Emani, uzi ubushyuhe ndi mfite se waruntu? Ibintu uri kubona, uri kubibona se? Uretse ari kumenya igitabo. Umva ntuze kunsaba rero ibintu bigoye. Oya, ntabwo biri bukugore rwose. Bya bintu byanyu reba wafite. Jesus! Jesus!